Bati akaga kanungo n'indushi. Abandi bati utagira nyirasenge arisenga. Abandi bati utakuvuganiye ntaho wagera. Ahangaha mu karere ka Rubavu, uwo bita waitress cyangwa se umuseriveri avuye mu karere ka Rutsiro yerekeza hano mu karere ka Rubavu gushaka imibereho. Uyu nguyu yitwa Divine. Uyu Divine yavuye mu karere ka Rutsiro aje hano mu karere ka Rubavu aje gushaka imibereho. Nta kindi yahise abona, yahise abona akazi ko gukora muri hoteli. Iyi hoteli ikunze kugera hamwe abakiriya batandukanye, ari abo mu mahanga, ari abo mu mpande z'isi zitandukanye. Abakiriya bakunze kuza muri iyi hoteli. Gusa uwamuhaye akazi, manager wa hoteli. Ubusanzwe iyi hoteli isanzwe igira uburyo bafata abakozi bakabakoresha ibizamini, ariko ubu ngubu byaje kuba byabacika, ntibabasha gukoresha ibizamini kubera uburyo bari bakeneye umukozi. Ni bya bindi bavuga ngo igihe ushatse umukozi genda wihuta, utaramushatse mbere ushobora gushaka n'umukozi ushobora kugukoraho. Uyu mumanager ajya gutanga akazi k'uyu mukozi ntabwo ageze amaso ibyangombwa. Umukozi we yaje avuga ko yize iby'amahoteli ndetse n'ubukerarugendo. Manager nawe yakoreye mu cyizere, ntiyatekereza ko agomba kubanza yamusaba document cyangwa se impamyabumenyi cyangwa se certificat yaba yarahuguriweho cyangwa yemeza ko ibyo aje gukoramo yaba abizi. Uyu Divine haje kuza umukiriya wo muri Kenya. Akigera muri iyi hoteli ya odarinze ibintu byinshi bitandukanye. Icya mbere yari yabanje kwaka champagne, ni inzoga ihenze cyane hano muri iyi hoteli, dore ko kuri 40,000. Bafashe waitress cyangwa se uwo bita umuseriveri, bamuha ibyo gushira umukiriya. Witegereje neza uko uyu museriveri yatwaye ibirahuri ndetse n'uko yatwaye Fanta cyangwa se champagne, bitandukanye cyane n'uko bisanzwe bikorwa muri hoteli. Ubundi tegereza uko yatwaye uturahuri. Utu turahuri uko yadutwaye ntabwo bihuye neza neza n'uko muri hoteli bitwara. Wenda reka tuvuge ko byari bimucitse kubera ibikoresho bikeya biba muri iyi hoteli, akaza kwiyeranja akayatwara uko ari kona. Ariko njyewe uko mbibona cyangwa se ko namwe murimo kubireba, ntabwo byamucitse kubera ko yari agituruka mu karere ka Rutsiro aje gushaka imibereho. Umukiriya yakomeje kumwihanganira bwa mbere akitegereza uko yatwaye ubukurahuri, nyamara n'uburyo yafunguye Fanta, uburyo yayifunguje amenyo akaza kuba yasomaho. Yaje gusoma kuri Fanta yari mu icupa, agerekaho gusoma no ku gakombe. Yaje gufata indimu, witegereza aho yayikuye, ugenda mwitegereza neza ntagira ikibacika. Gusa nk'uko bigaragara, mu by'ukuri uyu mukobwa ntitwavuga ko atazi neza ibyo yari arimo, kubera ko ntabwo byari bitunguranye kubona umuntu nk'uyu nguyu uvuye mu karere ka Rutsiro ahataba amahoteli yaje kugaragara hano mu karere ka Rubavu akabura. Gusa umukiriya yategereje ariko biraza kurangira. Gusa tubabwire, niba utazi ikintu ugomba kuvuga ko utakizi, bakaza kuba bakikwigisha cyangwa se bagusobanurira. Ku rundi ruhande turasaba manager waba wa hoteli iyo ari yo yose kugira ngo mbere y'uko agiye gutoranya umukozi ajye abasha kuba yasaba certificat, kugira ngo abadafite certificat babashe kwigishwa cyangwa se babashe guhugurwa mu gihe kingana nk'amezi 2 mbere y'uko umukozi yinjira mu kazi. Nk'ubu ngubu uyu mukozi yirukanishije manager kubera ko manager atabashije gushishoza. Ntabwo tuzi neza niba Divine nawe aka kazi ari buze kukagumamo kubera. Ko mu by'ukuri niyo bamwirukana, ariko hoteli yaba igize ikibazo, hoteli yaba igize isura mbi imbere y'abakiriya, kubera ko umukiriya yabashije kuba yabifotora, akaza kuba yabyerekana mu gihugu cy'iwabo. Twabwiye ko uyu mukiriya ari uwo muri Kenya. Rero uyu mukiriya niba ari uwo muri Kenya, akaba agiye gutwara isura y'igihugu cyangwa se isura ya hoteli mu gihugu cy'iwabo, iyi hoteli ntizongera kugira abakiriya, kubera ko bagenda bavuga ko bitekereze neza aho uriya museriveri akura ikintu cyangwa se indimu ashyizemo hariya mw'iriya fanta, n'uburyo ashishura umuheha. Ntabwo nabyemera neza aho yaba ari gukura serviette, umuheha. Yego, arayimuhana icyubahiro, ariko mu by'ukuri ntabwo icyubahiro cyagaragaramo, ntabwo byagenda neza mu gihe yaje yayifashe kuriya. Harya ni tutaravu, harya nzakora bigakwiye, n'ibyo nize, harya mfa kuba mfite umuntu uncomekamo. Ibi ngibi nibyo byica umurimo, ugasanga hirya no hino akazi kagenda gapfa, abakiriya babona serivisi itari nziza, kubera ko bari mu kazi barimo kubera ikene wabo, kubera ko bari mu kazi barimo kubera y'indigira. Ni ukuvuga ngo inda niyo ibayobora. Kuba inda ibayobora, baravuga bati: "Ikindi izantegeka nzagikora, ariko mbona ibyo kurya n'ay'inda." Kuba rero abantu bitwaza y'inda, bagakora ibintu bidahwanye n'ibyo bize kugira ngo bashake amaramuko. Gusa ntabwo twarenganya umumanager, kubera ko wenda aka kana bari bahaye akazi kitwa Divine aba ari kene wabo wa manager. Aya nayo mpamvu yagize ati: "Reka aka kana nkahe akazi, wenda ibintu bizaza kuba byagenda neza, wenda ibintu bizakomeza kuba byakomeza kuba byiza mu gihe uyu mwana azagenda amara igihe anamenyera." Ariko biragoye ko umukozi yaza agakinira ku bakiriya, cyangwa se yaza akamenyera mu bakiriya mu gihe nta kintu na kimwe azi. Ibyiza ni ukubanza wamuhugura, cyangwa se akagenda akabanza yihugura mbere y'uko ahabwa akazi. Wenda uyu ni umukiriya umwe tubonye uhuye n'iki kibazo. Gusa mu gikoni ho bimeze ute? Ntituramenya neza ko mu gikoni bimeze, kubera ko isura ya mbere bagaragaje igaragaza ko ibyo kurya nabyo bitari sérieux. Ntabwo twavuga ko mu by'ukuri iyi hoteli yaza kugira amanota, ahubwo amanota arakomeza kuba yakwangirika, arakomeza kubabura kubera umuseriveri. Gusa ntabwo twavuga ko uyu museriveri ibyo yari arimo atabizi cyangwa se atabifitemo umuhati, ahubwo icyo abura ni amahugurwa. Gusa seriveri yambaye neza, cyangwa se waitress yambaye neza, ariko n'uwamuhaye uburyo bwo guseriva ntabwo abanje yamusobanurira. Ugereranyije, iyi hoteli ishobora kuba idafite ibikoresho bihagije. Ntabwo twavuga ko uyu mu waitress ari ufite amakosa wenyine, ahubwo na mentor we, cyangwa se uwo bamuhaye, uwo bamushinze kumwigisha. Ubundi mu mahoteli akomeye nk'aya ngaya, ntabwo bafata umu waitress mushasha ngo bahite bamuha kugaburira abantu batarabasha kureba nimba ari ibyo azi gukora. Gusa ntabwo twavuga ko byamunaniye. Umuhanga yaravuze ati: "Gerageza utsindwe, ariko ntutsindwe kugerageza." Ntabwo twamenya neza nimba batagiraga opener, cyangwa se urufunguzo rufungura fanta, kugeza n'aho waitress cyangwa se umuseriveri afunguza amenyo imbere y'umukiriya. Ntabwo twabyumva neza. Wabyumva neza ari wowe mukiriya, ariko kuri uyu mwanya si wowe mukiriya. Ushobora kuzaza muri iyi hoteli, ariko nimba utarazamo, ntabwo wamenya ko iyi hoteli ifite ibikoresho bihagije. Ntabwo ushobora kubyumvisha neza, wabyumva neza byakubaye. Gusa reka tubashimire mwebwe bamaze gukora subscribe, mukora like, share na comment, kugira ngo ibintu byose dukoze bijye bibasha kuba byabageraho, kandi mukomeze kunezerwa, kuryoherwa na filime zacu nziza, mudusangiza n'abandi, kugira ngo ibyo dukoze byose ntibikajye bibacika. Turabakunda, tuzahora tubakunda.